uvuga ngo ibintu biriho byigeze kubaho ahubwo twige ikibazo nuko uyu munsi ntaho isi yo kubikoreraho ntayihari yego ko abatewe amada barahari ababyaranye n'abihaye Imana barahari ariko uyu munsi nuko aho kubikorera habaye hatoya asubira inyuma ho gatoya kubavuze ngo abapasiteri bagoranye babwire ko abantu bizera abantu ngo bakomereka imitima mujye menya ko pasiteri ntabwo akozwe mu itafari ntabwo ari betiri hariya ku ruhande ntabwo ari ibuye oya ntabwo ari ibuye twemera ubuhanuzi budusohorere ariko ikibazo bavuga ngo urushaho kuba mwiza umukazana wa nyirabukwe umusore agukire nyina abantu batumvikana n'abantu bahigane ngo umwanzi w'umuntu n'uwo mu rugo rwe ngo ndetse n'umugore upfumbase ngo ntukamubomborera akanwa umwiza wo muri bo asa n'igitovu igitovu nta wagifata kigira amahwa ku mababi ariko ibaze sheri w'uruzitiro rw'amahwa ni ukuri babise gukura amenyo bro bakura amenyo n'inzara bakavana nabo byose kandi yarangiza agatera ikora tukirwa akaririmbo k'Imana banasamba namva indirimbo z'Imana bari oya kandi ari uruzitiro rw'amahwa Impanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe. Ibihe byiza mwese rero ubuntu bw'Imana bukomeze kubaho mwese abakunda n'abakurikira Impanuro TV abadukunda ndetse n'abakunda Pastor Ntambabazi ngire ngo ni iminsi myinshi cyane iba itambutse twifuza guhura nawe ariko kuri uyu munsi bikaba bibaye umugisha ko tugiye kwicarana nawe muri buno buryo Imana imuha umugisha ko yemeye kutwakira mu biro bye rwose ni agaciro gakomeye cyane rero ahantu hose dukurikiye uri mu Rwanda cyangwa se uri hanze y'u Rwanda ukunda ndetse wumva ikinyarwanda by'umwihariko reka nkubwire ngo imigisha yawe ikomeze kugenda izamuka cyane inshuti zacu zitandukanye zidukurikira zigatanga n'umwanya nk'uyu nguyu kugira ngo ziduhe ibitekerezo hari benshi cyane baba bakeneye kugira byinshi cyane bamenya binyuze muri aba bantu twavuga ngo ni inararibonye mu murimo w'Imana mu buryo butandukanye kumwe twasemo kumusanga kugira ngo tumuganirize rero hari byinshi cyane ugiye kwinjira mu kino kiganiro hari ijambo ribohora hari ubutumwa bugufasha ndetse bunakubaka ukeneye kuza kumenya uyu munsi abantu batandukanye bakomeje kwibaza byinshi cyane nyuma y'ibyabaye mu minsi yashize guhagarikwa kwe n'ibindi bigiye bitandukanye gutangira inzira ye nshya mu gutanga ibiganiro bitandukanye gushinga itorero cyangwa se no kuvuga ibintu nk'ibyo ngibyo byose nibyo ngira ngo uyu munsi tuze kugenda turambura uyu munsi kuri kamera mbari kumwe na Cedric nanjye ndi yare Pastor Kwizera mu gihe kubera mu kino kiganiro mbere ya byose reka tubanze twakira umushumba adushyira imbere y'Imana kandi Imana igumugisha kuba mu kutwakira umushumba Yesu ashimwe cyane Imana nyiri cyubahiro nyiri urukundo nyiri ubushobozi nyiri imbaraga nyiri gutabara ndagira ngo ushimire ko utwemereye ko kano kanya tugiye gukora uyu murimo mwiza bityo turinde ibitekerezo by'abantu bisanzwe ahubwo ibitekerezo byacu bimurikirwa n'Umwuka Wera kugira ngo data bigire umumaro wo kugira ibyo byubaka mu mitima ya benshi Imana turinde twese kandi ngaho Imana kuri izi kamera aha hantu kano kanya Umwuka Wera tugende iruhande muri byose kuko Yesu Kristo umwami wacu amen amen ntabwo ndibuze gutinda cyane n'ubundi reka nongere mpikaze abantu bagiye kudukurikira ku nshuro ya mbere cyangwa bagiye gukurikira ikiganiro cya Ntambabazi bwa mbere Imana ibahe umugisha mbibutse ko afite YouTube channel mushobora kumusura yitwa TUT ubwo ni TUT tubagiraneho ubwuzu TV ni mu mpine tubagiraneho ubwuzu TV ni TUT ubwo ni bande abantu tugiraneho ubwuzu n'abadukeneye bose kubera ko mu nsengero barabahamagara ngo baze mubigishe mukabaka amaturo mukabasezerera twe rero tubasangayo tukabagiranaho umutima w'urukundo tukanabafasha kwaka ituro byatuma uhunga inzu y'Imana kugira ngo oya ntago ari inzu y'Imana twe turi muri icyo twita the Great Mission cyangwa se mission nini Yesu yatanze uko mugende mubwirize ntago ari ngo nimuze tubabwirize ni mugende so twe turi mu principe nyayo abazemera mubabatize yego ariko twega bemeye tubabwira ko bajya mu idini barimo ntago mubatiriza aho mwaba mushinze itorero icyo gihe kuko ngo ubundi mission ya Yesu rubango nuko mugende yego mubabwirize we musengero ni muze saa 3 twateranye rero tubagiraneho ubwuzu cyangwa twoje zino za channel YouTube channel n'ibindi byose no kugera ku bantu cyane ko dufite abantu dufasha buriya kugira ngo batere imbere
abantu ufasha mu buhe buryo? Mu buryo bw'amaboko no mu buryo bw'ubushobozi n'ibitekerezo byose. Oya n'amafaranga tuyashyiramo mu mpereho. ubwo turareba icyiciro urimo gusa ariko tubikora mu buryo bwiza ntabwo turabasha gufasha abantu benshi kugira ngo byumvikanishe twe tukaba twishakira abakobwa batewe inda bakiri bato abantu badafite ubushobozi noneho tukamwigisha uko umuntu abaho cyambere ubundi kubaho kwa mbere n'ijambo ry'Imana kabiri wamara kurimuha ukamwereka ukuntu yabaho kuko ntiwahora umuha ibyo kurya buri munsi wazagira ubwo unanirwa umwigisha uko agomba kubibona kandi nta byaha akoze nukuri cyo bita ni zero to hero cyangwa ngo ni zero to hero cyangwa ni kuba uri victim to champion ni ibintu byoroha fata nk'umubyeyi ukamenya 5 ugashyiramo isake imwe gatera amagi 5 ya buri munsi kimwe ari 30 nangahe na 5 igira 150 ngo noneho abanyusho yo kubona 3500 bya buri kimwe ariko ujye urya mwabiri nibura cyangwa 3 ushaka ubuzima n'abafasha undi hanyuma ikindi twe ntabwo batwishyura nahubwo bimaze kubikora ukagira ubushobozi nawo bihereza undi nuko dukora icyo ryari ijambo ry'intangamarara kugira ngo twinjire muri kino kiganiro ngire ngo TUT ushobora kubashaka kuri YouTube ushobora kwifatanya nabo ngire ngo bari open barafunguye kandi aho uri ntuhejwe banzohereze nimero baze kuguhamagara kwanza banze mwifatanye ubundi kugira ngo dutangire ikiganiro bimeze neza n'abafite ibindi bazo baze kugenda babona ko bakubaza byose bice mu neza mbere kuri nimero yani 0782 55 40 28 ni ukuri yitwa Ntambabazi Jean Baptiste Yohani Batista umubatiza byiza cyane rero turagarutse kandi turishimye cyane abantu bakomeje kubana natwe n'umunsi bari kumwe natwe abantu bishimiye kandi banahimbaye no kongera kubona Pastor Ntambabazi jewe nibwo ndimo namukurikirana ari kwigisha abanyaburayi n'uburyo bwiza cyane nawe ahuri ushobora kugufasha mu buryo butandukanye ubujyanama cyangwa se n'ijambo ry'Imana bigakunda so ntago nje kugira ngo tuvuge ibyo ngibyo cyane ahubwo mfite byinshi cyane nshaka ko tuza kumenya mbere ya byose mushumba niyo mwahuye ugomba kubanza gufata ijambo ry'Imana ndashaka ko ijambo ry'urufunguzo ry'uyu munsi riri kugufasha riri kuyobora kugira ngo ndashaka ko abantu badukurikiye by'umwihariko bumva icyo Imana ikize ku mutima wawe muri iyi minsi ubundi bibazo nzanye uyu munsi no muba ntujye kuruda utaza gucika yanjye ni ijambo riri kumfasha no mu migani riri mu mutima wanjye ryo nicaranye riri mu mugani ni ijambo riri ku mutima mva mugani buri mushumba agira umunsi we wo kugira amasomo riri mu migani ya 11 murongo wa 8 haravuga ngo umukiranutsi akizwa amakuba umunyabyaha agasubira mu kigwi cye ijambo ry'ubwenge umukiranutsi akizwa amakuba umunyabyaha agasubira mu kigwi cye ubwo abakiranuka nibo bahiriwe yaragara bahiriwe amagambo hano mfite ibitabo byinshi ndisoma iyo ndisomye iramfasha nkaryandika mu kinyarwanda cyacu wumva bivugitse neza ariko bishyize mu ndimi z'amahanga nibwo byumvikana cyane kuruta cyane cyane ko ntabwo ndi bukoresha icyongereza umunsi ngiye gukoresha ururimi rwo hafi aho hirya ho sinzi niba ujya urumenya nawe ko nzivuga nyinshi ra ni ukuri ngiye kuruvuga urasobanura tujyane rwose kuko atari igifaransa igifaransa cyo abantu benshi batonganye nacyo sauf moi njye ntabwo natonganye nacyo ubundi mu kigande babyita ngo cyo urakizi ndagerageza bacyita omutukirivu awongezebwa orunaku nonaku omubi nada mu kifo cye sicyo bisobanura buriya biravuze ngo umukiranutsi aratabarwa buri munsi ariko uwamuzanyeho amakuba niwe usubira mu cyimbo cyiwe uwamuzanyeho amakuba yes umukiranutsi nada mu kifo cye ngo uwazanye amakuba wagushoyeho urugamba wakuzanyeho intambara uwe Imana igukiza buri munsi enaku uyu munsi ya buri munsi yego umutukirivu Imana imwongerera iminsi bakarogeka guha iminsi bakarwanyika guha iminsi ariko wa mubi wabizanye agaruka muri cya kintu agaruka hahandi yagushyize kimene ziko imbaraga zikurinda
si kurinda umubiri ariko wabikoze bijya byamugarukaho. dukiranuke rero Birasaba iki? Ntabwo ari ugukira ngo dutware imisaraba cyangwa amashapure cyangwa twabira mu gatuza. gukiranuka kwa ahubwo ni ukwirinda gushyira umuntu muri danje, kuko umuntu urimo utega imitego ejo wawugwamo. Yaravuze ngo ucukura ibuye ucukura mu ibuye yazamukomeretsa. Burya umuntu wese akomeretswa n'icyo akora. Ntabwo umukameramani yakomeretswa n'isafuriya yo mu gikoni ko ntateka. Nta nubwo umushoferi ntibamwandikira ari mu gikoni, bamwandikira ageze mu muhanda. Icyo umuntu akora niwo musaruro we, ni nacyo kigeragezo cye. Hano biratubwiye aha ngaha rero ngo hasobanure tubonye ngo umukiranutsi akizwa amakuba ya buri munsi, umunyabyaha agasubira mu kigwi cye mu cyimbo cye. Ni ukuvuga ngo bwa bugome, icyo dukwiriye abantu ni iki? Nitureke ubugome, tureke amashyari, tureke kugambanirana, twubakane. Muzungu yaravuze ngo iyo wubatse mugenzi wawe uba wibatse ubwawe. Iyo wubatse mugenzi wawe uba wibatse ubwawe. Yego. Ni ikintu cyagutse cyane. Vuga ngo twubakane, dufatanye, dushyigikirane. Nkubatse nka burya mba niyubatse. When you build someone, you build yourself. Uba wiyubaka wowe ubwawe mu mutima wawe. Nuvuga ngo njye niba nkuzamuye already njye mba nazamuye burya. So rero abantu nicyo cyo birivuga, ariko the cunning people, abantu bafite amashyari n'amagambo ugasanga baratera induru. Ariko burya byiza nuko nkubaka, iyo nkubatse mba niyubatse. Ni ikiri jambo ryavuze. Umuntu ukijijwe Imana irakomeza ikamurinda. Ariko umunyabyaha wizanye akajya hamwe yari yagushyize. Ni byiza rero ko dukundana. Iryo ni ijambo ry'uyu munsi nyine ngo uraza kuduherekeza muri kino kiganiro, binahuye na cyane n'ibyo nashaka ko tuza kugarukaho ahanini cyane biza guhura n'intambara akenshi duhura nazo mu murimo. Akenshi abantu benshi bizera cyangwa se bakizerera mu bakozi b'Imana. Inshuro nyinshi iyo bagarutse akenshi iyo bagarutse barakomeretse, usanga ahanini kugaruka mu nzu y'Imana bibagora, cyangwa se kongera kwizera abantu b'Imana bibagora. Ari nabyo turimo uyu munsi nyine ngo turaza kugenda tubigarukaho. Mu Rwanda no ku isi ahantu henshi cyane turi kubona kugwa kw'abashumba cyangwa se abapasiteri, abavuga butumwa se n'abandi yenda bakomeye mu buryo butandukanye. Abantu bari kuvuga ko ari antikristo. Yenda banabereye n'ibiri mu Rwanda, haba abapasiteri bagenda bahagarikwa, haba abandi bagenda bakurwa mu nshingano, haba intambara zitandukanye zigenda zivugwa. Bintu abantu benshi bavuga ko bikorwa n'abapagani cyangwa se abantu badakijijwe, bikaba ari kugenda bikorwa n'abapasiteri. Bivuga ko abantu benshi bavuga ko yaba ari imizo ya nyuma. Ubundi antikristo yenda abantu bari kubivuga ko yaba arageze mu Rwanda yemwe no ku isi muri rusange, bakavuga ko turi mu bindi byahishuwe byose. Iki kintu kivuga iki cya antikristo ku isano rya antikristo n'intambara ziri mu itorero hano mu Rwanda uyu munsi. Reka tuvuge iwacu hano mu Rwanda kuko niho turi bujye mu Bugande kuko niho si duhari. Reka tuvuge hano mu Rwanda n'urugero uragenda n'udufasha gusobanukirwa cyane n'ibyo abantu bivugaho. Yego. Urakoze cyane. Abantu bibwira ko antikristo aje mu gitondo barihenze cyane. Yego. Kuko nicyo nashaka kubwira, Pawulo yabwiraga Abatesaloniki, arababwira ngo deja antikristo yamaze kuza hari mu mwaka wa 50. Nicyo nashaka kubabwira. Ahubwo antikristo yaraje turanabana tunicaranye, ahubwo ikintu cyatumye uyu munsi yimenyekana ko ahari ni buryo bwa social media, kuba abantu basigaye babona amakuru mu buryo bworoshye. Ariko ubu antikristo yahozeho nta n'igitangaza kirimo. Kuko urumva deja urabona byonyine Pawulo yandikira Abatesaloniki hari mu mwaka wa 51 mbere y'ivuka rya Yesu. Aravuga ngo nuba antikristo yarabonetse mbere y'ivuka nyuma y'ivuka rya Yesu. Mu mwaka wa 51 yandika, niho ndi kubisoma aha ngaha. Ariko avuga ko abandika ni mu mwaka anabwira ati antikristo yamaze kuza. Urumva ahantu yabyandika, niba arabyanditse mu mwaka wa 51 uyu munsi wa 2021, nyumvira iyo myaka imaze gushoboka kugenda ingana. So antikristo nta gihata. Ubundi hari ahantu hari Kristo haba na antikristo, hari abakristo haba n'abapagani. Ahubwo ikintu cyatumye abantu babyumva kurutaho nuko isi yamaze kuba ifite itangazamakuru yigiye imbere. Abantu bakamenya amakuru
mu buryo buborohera bityo bigatuma bigira uburemere ariko antikristo yahozeho abirukanwa bahoze birukanwa abicwaga barishwe ibyaha byakorwaga byarakorwaga ubutinganyi bwahozeho si ubw'ejo mu gitondo ibintu byose byabwo uyu munsi wa none ni iki ni uko hari icyo nakwita uburyo bw'ikoranabuhanga n'itumanaho byatumye bimenyekana mu buryo buhambaye ariko ugiye muri histoire de l'église ya ntambara y'abasilamu n'abagatulika abantu barapfuye abaotomani abantu barapfuye mu gihe cyo kwabarota abantu barapfuye ahubwo uyu munsi ni uko isi iri mu gihe cy'itangazamakuru ry'igiye imbere aho umuntu abasha kwakisesinga information atiriwe avunika mbese abantu ntibatungurwe n'ibiri kuba uyu munsi kuko n'ibyabayeho na kera na kare ahubwo bakora iki nibibatera ubwoba cyangwa se bikabasubiza inyuma mu myizerere n'imyemerere yabo aho nagira ngo mbanze nekereze icyo kintu abantu bacyumve kuba rukimbajije abaneka mbanze ngitekerezo babyumve si ishyano ibiriho byigeze kubaho basi nuko ntari nabyiteguye kuza ngo umenye ntazi ko uza kumbaza icyo kibazo nkwereke uyu munsi hari imisatsi abagore bari kusokoza kwa kundi basokoza mu mutwe bavuye mu masaro de coiffure baryamitse ibindi bahagaze oya ukuntu kwayo naje gusanga ari isokozo yo mu 1220 kandi uyu munsi uyikubise mubona bigezweho atazanye style nshyashya rega nta kintu gishya kiriho niko mu migani yatubwira nta kiro kigeze kubaho nta kiro kitigeze nta byose byigeze kubaho yanyogosha imyibereye no ndabyo ukuntu bashokoje mura n'umudamu yarimbye bitangira gushakisha kuri Google sanga ni isokozo y'abagore bo mu Bwongereza icyo gihe yo mwaka hashize imyaka ngana ko umva ni style igezweho uyu munsi bambara amapantaro umwe afashe ku mubiri ariya amapantaro yaraho muri za 70 twita amacupa ntagarutse se ntutinye ko azana byatuguro bingana gutya rindira bizagaruka nabyo bizagira bitagaruka niba amacupa amacupa yagarutse ngo tusave date zizagaruka so ibintu byose rero ari nacyo kintu cya mbere je nishimira kubitangaza amakuru rivumbura rikagera ku bintu byose bishoboka so antikristo yahozeho n'uyu munsi ariho azahora nakora ahubwo ikiriho niki nuko tagomba kwinjira muri systeme ziwe tukamenya ngo Kristo arahari hasigaye tugasenga Imana muri iyi minsi ya none simpamye yenda ko yenda yabara amakuru yihuta cyane cyangwa se ari ikitangazamakuru ryaje ariko ikiremwa muntu n'abantu batandukanye bavuga ko imimerere uko imyaka igenda yitindikaza ariko kigenda gihindura imimerere n'imitekerereze n'imikorere yayo ntabwo ari kenshi cyane twumvaga cyangwa se twumvaga ngo pasiteri kanaka yasambanyije abakristo be cyangwa se hari umupasiteri runaka wafatiwe aha yasinze hari umufatiye ibi ngibi byenda biri kuza uyu munsi wa none byenda nta shinyo ryaba rifite ko yenda twaba turi kera barabikoraga no kubona bitamenyekanaga nukuri je binkubwire ibintu muri kuvuga nuko nakubwiye ni igisubizo kimwe nk'ubu nk'itoro rya ADPR nkunda kubamo bajya bavuga ngo hari impinduka z'abantu bahungu baje bano ba Isayi baje bashyashya cyangwa batomo muze ebyiri ariko hari izindi zabaye mutazi ko ntatangaza amakuru ryari rihari n'urugero ngo hari ryabereye ku Kibuye sanze ubwimata batorero muri 1945 ibyo nta makuru yafite 95 hari ryabaye abanyeshuri bava muri kaminuza baza uvuga ngo ibintu biriho byigeze kubaho ahubwo twige ikibazo nuko uyu munsi ntaho isi yo kubikoreraho ntayihari yego kuko abatewe amada barahari ababyaranye n'abihaye Imana barahari ariko uyu munsi nuko aho kubikorera habaye hatoya kubera ko hose ijisho ry'umunyamakuru rigize gute kandi namwe kugira ngo mubone ama-views mugomba gushaka abantu batwika baza mugakongeza umuriro ukaka ariko najya guhumurize ibiriho byabayeho ahubwo nuko uyu munsi ijisho ry'itangazamakuru baryahageze habateye amada baratengaga nkijwe nakiraga kiza muri 1986 mfite imyaka 20 mfite 55 ibintu ndabizi nabibonye twarabahagarika igihe banasambanye none se bakora jenoside bavuye babyigiye se mu rusengero ibintu byose kiremwa muntu ntikigeze gihinduka ahubwo gukorera amanyanga harabuze
isi yabaye ntoya, yabaye nto kubera itangazamakuru n'ikoranabuhanga rimaze kugera ku rundi rwego. urumva abantu bahumve neza, kuko nk'urugero nk'abaframasoni hamwe utarubazi, ariko bamenywe n'iki n'ikitango byashyize hafi. uyu munsi uri bwinjire mu kabari, naraye ntunguwe nijoro, burya ahantu simvuga ngo narindi kuko nta mafaranga yaduhe ngo tumwamamarize, nayaduha tuzabimukorera. ariko ninjiye ahantu mvuze, arambwira ati siwe ntambabaza, ntungiwe n'iki se? Ati nkurikirana ibiganiro bye, gusa kumva ijwi, kandi ahora rimusanze nta banga ririmo, ni muri sauna, nsanze muri steam, n'umuntu ngo bicara ngo numve ko nakoroherwa, ko nari ngomba gutanga ikiganiro. Mvuze gusa tubona intambabaza, urumva deja simuzi ntanze. Ibaze nasanze nteruye agacupa, aravuga ati wa muntu bigenze bite. Urumva rero isi yabaye no kubera ijisho ry'itangazamakuru, ariko ibikorwa byahoze bikorwa, abicwaga bahoze bicwa, n'abasambaga bahoraga basamba, ko kamere y'umuntu igipfa gupfa. Ese yenda ahanini tuvuge kuri kino kintu, ahanini bikunze kuba mu matorero dusengeramo, iyo nk'umushumba, iyo nk'umuvugabutumwa, cyangwa undi ufite aho ahuriye no kwamamaza ubutumwa bw'Imana ahagarariye abandi mu nzu y'Imana, mu rusengero gutyo, iyo ahanini yagaragayeho n'icyo kintu, ubundi kumutenga birakwiye kuruta yenda kumwihanisha cyangwa se no kumugera kugira ngo bamuganirize. Kumutenga yenda ahanini akagenda akagwa cyane kuruta wenda arahagaze. Karakubwire reka ngwere n'igikoresho imvugo ikakaye, anirindeho gakeya. Ibindi itorero rifite procedure, icyaha cyose wakoze, reka ngubwire buriya abo mwumva bahagaritse nibo bakeya, abahagaritswe mu ibanga nibo benshi burya. Nuvuga ngo procedure uko imeze, icyaha cyakorewe ku mugaragaro ugihanira ku mugaragaro, kugira ngo wigishe barumunabe cyangwa abandi bari inyuma kutazakora ikosa. Nkuko bigaragara mu kubara 15 ngo umuntu nakora icyaha yihandagaje azakurwe mu bantu be. Ariko basambana ni benshi, n'abakora ibyaha ni benshi, noneho n'abarirwa muri za biro ni benshi, ntago mubasobanukiwe. Ariko ikintu cyagiye ahagaragara ntago wakihanganira. So nuvuga rero ikintu kiba kiriho ne Yesu yaravuze ngo mwene so nakora icyaha, niko mu Matayo havuga, ukamusanga akemera ubonye mwene so mwiza, niyanga umuteze mugenzi wawe, niyanga umuteze itorero, niyanga bamuhe Satani. Nibi yabivuze ntabwo tuyakora Bibiliya. Kuki rero bikorwa icyo ni cyane, ni icyaha yakoze rwihishwa cyangwa cyagiye ku mugaragaro. Ariko wa muntu umenyeho icyaha agasanga abayobozi pe, nubwo ari no kabaza amatorero atandukanye, ibyo nanjye nubwo waza ukambaza, nanjye nawe abantu benshi cyane, ariko yakubwiye we bimuvuye ku mutima, nta mpamvu yo kumujyana hanze, kuko wagize. Ariko niba ibyo yakoze byamenyekanye, uragira ngo bigende bite, yateye umuntu inda, uragira ngo mubikemo, cyo gihe urimo ugenda worora amabandi mu buryo bw'urusengero, umushyira ku ruhande akiga guca bugufi. Yamara guca bugufi akabona guhindukira. Gusa hari ikosa mu matorero dukora tarengaho, iyo bamuciye ntibamujya kumusura, basanga ahubwo aho niho hari akabazo mu byo kumbaza ubundi. Kumuhagarika si ikibazo, yakoze ikosa, birumvikana, nakanyafu nakanyafu gakwiriye ku abandi babyige. Nkuko Miriam yakoze ikosa bakamushyira inyuma y'ingando y'Abisiraheli iminsi 7, bamushyize inyuma y'ingando pe, aragenda mara iminsi 7, ariko kwa munani baramugaruye. Ikintu amakosa dukora mu matorero amwe namwe nuko wa muntu bahagaritse mu itorero bagira ngo niwe hari wisha abantu bose, ugasanga ntibamuvugisha, ntibamusuhuza, ntibamukoraho, mbega bakamuheza, ugasanga no kumwegera ntibabikunze, bikamutera wa mutima wo kumva yumvise nabi, akaba yashayisha kurutaho. Ni ikintu gikomeye cyane. Ariko uyu munsi kuyenda kutamwegera ni ikibazo, kuki abantu benshi batenze cyangwa bahagaritswe, abagaruka mu murongo cyangwa se murongo mwiza ari bakeya? Ni ukubera iki? Amakosa n'abayobozi nuko wa muntu wahagaritswe batamwereka urugwaneza n'urukundo. Bamweretse urukundo yagaruka. Abantu bagaruka ni abantu n'ubundi bifitemo gukunda. Hari abantu barabizi mu buzima, hari abantu baresista n'abananirwa. Kandi ko imyaka yose mbaye mu itorero, umuntu bahagaritse ntahongera kukureba pe. Ese nibe cyo nagiye gusura uhagaritswe nanjye, abadiyakoni bakaguhagarika singusura nanjye ndetse nikuremo, none ugasanga wa muntu banamurebye yaragiye nk'umusube, mukaba muramuciye mukamuca no mu bindi byose, yakwinjira no mu rusengero bakaryana inzara, mbega ntibamwereke rwa rukundo. Ariyo mpamvu uzasanga abona byanze akigira muri indi caca, irindi caca rikamwakira kuko itoreka mu kigo ko abonye umuyoboke ariko atazi ko havanye ibikomere, naho bamukomeretsa akajya handi. Burya nubona umuntu avuye mu matorero nka 6 uzamenye ko afite ikiyagiye kimwirukankana kimeze gutyo,
so rero kuba atagaruka ni rwa rukundo tutamweretse. Yego. Kuki ubundi ahanini icyo Bibiliya itubwira ni gukundana mbere y'ibintu byose, gukunda mugenzi nk'uko wikunda nicyo kintu kiruta byose. Kubera iki ahanini usanga mu matorero menshi habamo inzangano, habamo icyo bita amashyamba, niko babyita yenda mu kinyarwanda kigezwe muri iyi minsi, ishyamba ugasanga kanaka, ugasanga hari umupasiteri runaka ntiyumvikana n'uriya, ugasanga korari iriya korari ntiyumvikana n'iriya, ugasanga bari abadiyakoni kanaka afitemo utuntu, rimwe na rimwe ukajya kumva ngo hajemo n'amarozi. Ubundi izi ntambara zo zihisha iki? Ese abantu bahura nazo cyane mu itorero bagakomera cyane, ugasanga no kuzagira undi mutima wo kumva ko yezeye abantu we nabo mu nzu y'Imana bigorana cyane. Icyo kintu cyo ku ruhande rwawe cyo kitubwira. Ndasubira inyuma ho gatoya kubavuze ngo abapasiteri bagoranye babwire ko abantu bizera abantu bagakomereka imitima. Mujye menya ko pasiteri ntabwo akozwe mu itafari, ntabwo ari betiri hariya ku ruhande, ntabwo ari ibuye n'ikirere, oya ntabwo ari ibuye. Dufite amarangamutima, turi abantu, turakunda turakundwa. So kunda umuntu mushyiriho distance, ntashobora gucogora agacika intege, ntabwo ari abatagatifu. Icyo nicyo ashaka ngo tukiganireho. Kuba umusore aririmba agasenga si marayika, abantu ni abantu, bashobora kunanirwa, bashobora gucika intege. Rero ikibazo hari igihe babonamo nk'imbaraga ko ari abantu batacumura, ariko turi abantu, icyo ni igikwiriye. Ni byiza rero ko umuntu ubana n'abagusengera, abakozi b'Imana, ni byiza wakunde, ariko hagati yawe n'ibijyanye n'ibitekerezo ushyiramo akadistance gato ko kwirezerva ko human being, turi abantu, umuntu ashobora kunanirwa, ashobora kuruha, ashobora gukunda, dufite amarangamutima yacu ntiyapfuye ko n'abandi banayagira. So rero ntago wahuza amarangamutima ya muntu n'iby'ubukristo. Izera umuntu ko ari umukozi w'Imana, ariko gira barriere ushyiraho runaka. Icyakabiri ngo nkosorokane. Icyakabiri rero waruvuze pasi ntago woroshye nawe. Jambo ry'Imana Yesu yaravuze ngo ko namaze gufatisha umuriro ndacyakora iki mwese. Ko namaze gufatisha umuriro ukaka ndacyakora iki mwese. Abantu ntibazahuza, umukazanazana na nyirabukwe, abantu bazahigana. Ese kari ubuhanuzi bw'umuriro wese mu isi kugira ngo abizera bamenye ko babicamo, urumva ko ibyo ni automatique yomba kubaho. Ushaka ijambo nari gusomera hari Yesu ndacyakora iki mwese ko umuriro amaze gufata. Yamaze kubwiriza arangije ngo umuntu azangana, bazangana mu minsi y'imperuka, abantu bahigane, abantu bari gukundana. Ndetse n'uwitwa Mika yavuze mu 6 aravuga ngo mu minsi y'imperuka umuvandimwe azahagurukira undi. None haravuga ngo umwanzi w'umuntu no mu rugo rwe. Hasi aravuga ngo umwiza kurutaho sorry umwiza kurutaho, ngo umwiza wo muri we ameze nk'igitovu. Umwiza wo muri we ameze nk'igitovu. Ni muri Mika. Ngo urushaho kuba mwiza ngo ameze nk'uruzitiro rw'amahwa. Ngahe bazo ushatse umugore w'uruzitiro rw'amahwa niyo havuze isenyuka. Rero byavuzwe na Bibiliya. Yego. Kandi byavuzwe mbere. Noneho Yesu ati umuriro wafashwe ndacyakora. Ahubwo ikibazo twemera ubuhanuzi budusohorere, ariko ikibazo bavuga ngo urushaho kuba mwiza. Umukazana nyirabukwe, umusore agukire nyina, abantu batumvikana, abantu bahigane, ngo umwanzi w'umuntu n'uwo mu rugo rwe. Ngo ndetse n'umugore upfumbase ngo ntukamubomborera akanwa kuko ari igihe kibi. Ibaze gupfumbata umugore mu buriri ariko ntumubomborera akanwa. Umwiza wo muri we asa n'igitovu. Igitovu nta wagifata, kigira amahwa ku mababi. Kereko nabonye yari nizi kukirisha itonze. Ni nk'ikizemo kirayishwaye. Ntabwo wakiteza. Ibaze niho mbona duhemukira bameze nk'ibitovu. Ngo ariko noneho wa wundi utitira uvuga mu ndimi karahabuta kuvuga ati ati nderetswe, akavuga muri za ndimi zabo n'icyo ngo ameze nk'uruzitiro rw'amahwa. Yesu w'i Nazareti. Kuko wakubwira haleluya kandi yakwiriweho. Arakugambanira. Ni Bibiliya ivuga ibyo bintu. Ahubwo tubamo gute icyo gihe rero nuko wirinda tu abanzi b'umuntu nabo mu rugo rwe. Abanzi b'umuntu bazaba mu nzu. Ariko bazisheri uruzitiro rw'amahwa n'ukuri. Babise gukura amenyo, bro bakura amenyo n'inzara bakavana nabo byose. Kandi yarangiza agatera ikora ati kirwa akaririmbo k'Imana. Banasamba namva indirimbo z'Imana bari. Oya. Kandi uruzitiro rw'amahwa. No muri boate babishyiramo indirimbo z'Imana bakabyina boate kandi bazi ko batabyina ibizima. Harimo amabi atagiye. Kubera iki ni uruzitiro rw'iki? Rw'amahwa. Wowe ugurije nta kwishyura.
ushuhuje akwiriwe mbe kandi ubona ko ntibikiri mu myaka n'abana bato mwatangiye kujyana mu ishyamba nk'ubu ukabona niba uri kuri cano yawe urayisubiramo agenda nayibagiwe burundu ndasaje ariko haryo yiteguye impanuro nkaho namwegere ngo anyubake ahubwo ndashaka ukuntu ngira ishyamba impanuro kugira ngo TUT izamuke ariko uko usenya abandi niko wisenya uko wubaka abandi niko wiyubaka ubundi ushaka kwiyubaka neza hera kuri bagenzi bawe sumva umwiza wo muri bo ameze nk'iki igitovu urushaho Bibiliya nshuti yanjye hatagira ngo turababwira ibintu bitanditse reka dusome Bibiliya byanditswe birahari ngaho ibaze rero niyo mpamvu uri kubona divorce ziri kuba abanzi b'umuntu bazaba mu nzu ye aho mu rugo rwe umwiza wo muri bo ni igitovu kigize nabi ibaze rero wasohokanye n'igitovu ni ibibazo aho twari amabuye ni ikibazo nyine wa mugani wanyu yakunda akantu ngo ni ikibazo kanze turirebera hari ntabwo bari hageze ubwo ufite telefone baribona vuba ariko ngiye nahabonye ni ibice 7 nta mpamvu yo kutindaho cyane ni ibice 7 ngo havuga ngo mbonye ishyano kuko meze nk'ushaka imbuto ku mpeshyi ahamaze gusarurwa cyangwa nk'ugiye guhiga inzabibu isarura rishize ari nta seri ryo kurya kandi umutima wanjye urarikeneye ukeneye imbuto z'umutini mw'imbere hano urabona ashatse gusobanura umuhanuzi ngo meze nk'ujya gushaka imbuto aho zitari kandi umutima wanjye uzikeneye dukeneye urukundo mu gihe urwango rwazamutse hano hasi ngo abubaha Imana bashize mu isi kandi abantu nta n'umwe utunganye bose bacirana igico kuvusha amaraso umuntu wese ahigisha mwene se ikigoyi amutega amaboko yabo akorana ibumwete igikomangoma cyaka amaturo nawo mucamanza agahongesha n'umuntu ukomeye yerura irari ry'ibiri mu mutima we uko niko bahuriza imigambi yabo hamwe murongo wa 4 umwiza wo muri bo ameze nk'igitovu urushaho kuba intungane arutwa n'uruzitiro rw'amahwa warwegamira se rwakubaza rikaguhendera ibisebe ni isi turimo nicyo bintu twicayemo hakasobanura hasi umurongo ngo umunsi wavuze haravuga ngo ngo wavuze n'abarinzi bageze ngo ntimukizigire inshuti ntimukiringire inshuti y'amagara ndetse n'umugore wawe mupfumbatana ntukamubumburire umunwa wawe ngo ugire icyo umubwira kuko umuhungu akoze isoni se umukobwa agahemukira nyina umukazana agahagurukira nyirabukwe abanzi b'umuntu n'abo mu rugo rwe indani c'est la Bible ni bibiri bivuze ariko nkunze umurongo ngiye gusubirisha umurongo wa 7 ngo ariko jewe nzahoza amaso yanjye ku Uwiteka nzategereza Imana yanjye mpagakiza Imana yanjye izanyumvira ni bibiri umwiza wo muri bo angameze ko kwegamira uruzitiro arutwa n'uruzitiro rw'amakuru ngo urugo rwo rwiza nyumvira nawe aho kugira ngo umwegere niyo mpamvu abantu benshi muri iyi minsi bafite ibikomere icyo gihe rero murabana ugashyiramo distance yavuga ati nguriza igihumbi uti ntafite ko ufite 200 kugira ngo ndeka atazakwambura bakundi uramuganiriza akajya guca ibico aho ngaho so ni Bibiliya nivuga uragira ngo hahinduke iki ibi bintu Mika yarahanuye nawe kaze nkurebe umwaka yahanuyemo bitaba ko mbifite hano na myaka yahanuyemo urumva abivuze mu myaka mbere y'ifuka rya Yesu na Yesu bisoro muri Luka ntago nabona umwanya wo kujya muri Luka mu masomo yose ariko nagira ngo twumve abantu boye gucika intege ngo bahore batekereza ngo ariko se ngo ibintu bizagenda gutenga abantu bazongera bakizwe ngo ibintu bizahinduka wapi bizarushaho kuba bibi uko barushaho kuba babi niko nazashobora kuba beza ibyo rero tugomba kubyitondera abantu bakabimenya bakabijyamo uyu mugabo twabonye Mika hano tumva nahageze tuze kuhabona tuhaganireho ni umugabo wahanuye mu mwaka wumva ikintu giteye ubwoba Mika yungoye uyu Mika abitwa ba Mika bose tubasuze badukurikiye amikubasuze bavuga ko igitabo yacyanditse mu mwaka wa 742 na 687 imbere y'ivuka rya Yesu mbere imyaka 700 hago hafi 400 imbere y'ivuka rya Yesu shiraho 2000 rero so Yesu naraza bivuga mu mwaka wa 33 abana bahereye kuri rimwe
ibintu ni ngombwa gutekereza ahubwo ukibaza ngo umuntu arabaho gute muri ibi bintu Yego. kugambana ni ngombwa ati Kristo ni ngombwa Illuminati ni ngombwa Freemason ni ngombwa ibyaha ni ngombwa ariko umuntu arakora iki wahoza amaso ku Uwiteka agategereza ikabimwandikira yewe ngaho nibyo katwikomereza ariko urabyumva aho birumvikana cyane n'utabyumva hamagare bamusobanurire ariko na Bibiliya babibonye Bibiliya nabyo birimo Bibiliya nikivuga ahangaha noneho umuntu w'Imana wamo gute wategereza Uwiteka akamuhanga amaso ngira ngo abakurikiranye impanuro TV ariko bajye no kuri TUT ariko banze kumpanuro nta kibazo ko ariho ndi nagira ngo abakurikiranye mpaka jambo k'ubwenge yego ntuzatangazwe n'ibi by'abantu bakoze ahubwo utangazwa ko hari umuntu wakoze icyiza mu gihe hari abantu babi ntuzatangazwe n'ikibi cyakozwe n'umuntu uzatangazwe n'umuntu wakoze icyiza mu gihe hari abantu babi icyo gitangaza ubundi gusambana si igitangaza guhemuka si igitangaza ahubwo igitangaza ni umuntu ukora neza mu gihe hari abantu babi kakantu urakumvise ariko biraremereye iyo umaze kugera kuri urwo rwego bigusaba ibintu bibiri ni ukwiga kudakomereka mbere y'uko bagukomeretsa gatatu ukiga kubabarira batarakubabaza ku isi turiho nuko ikoze twikomereza ikiganiro sinshaka ko tuza gutinda afite byinshi cyane nshaka ko tuza kuganiraho Imana igumuhisha akomeje kugenda dufasha gusobanukirwa ubundi muri iyi si turimo ya YouTube ndaza kwita ya YouTube isangwa se ya digital hano mu Rwanda urabona ko muri iyi minsi ari abakozi b'Imana bamwe ngo baratwika ari abibereye mu by'isi hirya ku ruhande nabo bagatwika n'imirire ibiri miraka umwe umeze gutyo kubalansinga niba umwe ahanini cyane ashobora kuza akavuga ngo ibi nibi sinize kwigarukaho ariko reka nibande cyane ku bapasiteri cyangwa se ku bavuga butumwa cyangwa se ku bahanuzi beze muri iyi minsi yenda banahozeho na kera na kare ariko YouTube yatumye biyongera cyangwa se bamenyekana mu bwinshi bwabo bikunda kutubaho cyane yenda umuntu ati mfite ubutumwa mfite ubuhamya nshaka kubuhereza abantu ndumuvuga butumwa nakoze ibi nasengeye umuntu araguruka narasenze inzira tigitira senyuka narasenze ahantu harashya nasengeye abantu baruka ibikeri nasengeye wari umaze imyaka 100 atabyara abarabyaye ibintu nk'ibyo ngibyo ahanini cyane biri ibintu bifasha cy'abantu yenda kuza ahanini kuratira abantu ibitangaza wakoze batari nashuwa ko wabikoze ahubwo ahanini yenda ugamije kugira ngo abantu bamenye kuri umunyabitangaza kugira ngo bakugane mu ruhande rumwe bamwe bakavuga ati uku no kwiyamamaza icya kabiri bakavuga ati ahangaha muhamuri bamuratuyobya kugira ngo muboneke uko mutiriro twacu mutwake sadaka cyangwa se mutwake ituro kugira ngo mubashe kudufata iri vuga butumwa ry'iyi minsi ya none ku ruhande rwawe rabivuga iki kugira ngo nacyo turivuge ko nta cyane ndivugaho gusa ngo ngiye kuba ko ari ubimbaje ariko ni ibintu mbona bihita nkaceceka ibintu byose biri ku isi bivuze wasara cya mbere nagashimishijwe n'uwavuga ati uyu munsi nakijije umurwayi ubundi ntihabwa intebe nzabayivuga warapfuye kugira kugira intwari ubundi ahubwo ngo wakije umugaye kabamugaye buzuye muri Kigali uyu munsi bakira uti ni muze murenda bikoze noneho rero nzanumva ari imiringa nyine numva ari imiringa ibyo wakoze warabikoze umuntu w'umugabo uyu munsi wakoze ibi rero umukozi w'Imana mwiza yavuga ati nakijije umuntu wari ufite ibibazo ibi n'ibi ariko n'uyu munsi namukijije ariko arabanza amenye ko n'ibyo akoresha si imiti yahawe na nyina ntabwo ari ibyo yakuye mu muryango wabo ni imbaraga z'Imana yavuga ati Imana yankoresheje ibi burya yukuye nk'Imana ubugiye wahemutse ariko nyine abantu barabivuga kugira ngo bahamamara ariko bagombye no kuvuga n'ibiri update baka-updating ibintu tinanjye nakijije abangabo ahanini rero ivuga butumwa rya competition rishingira ahanini burya nkunda kubisobanura mu mashene menshi abimbajije burya isi iriho ivuga butumwa atatu afite imbaraga nabwo ndahari cyambere ifite imbaraga muri iyi minsi nivuga butumwa rishingiye mu iterambere ivuga butumwa ishingiye mu iterambere cyo bita prosperity gospel
muze mukire mwakira ibitangaza amafaranga 100 zarayo ufite irayatubura basi iryo rero abantu barikunda kubi kuko ritakoze ku cyaha kuko ritigize rivuga ko urusengero ruzura kandi umuntu wese ukora ubundi atera imbere yego ihame ryo gutera imbere no guseva no gukora ugasevinga menshi arutayo wariye nta bindi ni principe yo gukira ubundi ryamutinze byuka kare kora cyane rya make sevinga menshi ni principe yo gutera imbere ubundi tiri ujya mu yindi formule hanyuma rero iyo ngiyo ivuga butumwa ari mwakira abakobwa beza n'iki iryo bararikunda kandi ku isi ryamaze kugira imbaraga kandi iryo vuga butumwa ibyo byaha wavuze na Illuminati yose babyihishira muri ibyo bintu sibyo icya kabiri nivuga butumwa rishingiye mu cyo bita ubuntu ariko aretse gato mushumba tugarutse ngo nyuma gato no kuvuga ngo irivuga butumwa ahubwo ndabona ari ryo ryinshi boleshi urakize reka bosi mu bindimi nkizo nyinshi cyane ubundi ahanini cyane ni byiza cyane ko yenda Imana isezeranye ikanasohoza icyo ni kimwe ariko hanini cyane nta nubwo yanga ko abana bayo bakira ariko se Imana ishobora kuguhezagira cyangwa se kaguhera umugisha muri biriya bintu ngo kuko nazanye ituro hariya ngo nufite ko ngo nintanga 10,000 Imana ishobora kuma 100,000 cyane nintanga 100,000 ejo zaba miliyoni bitewe n'ubyishimo natanze kuko nasenye nate umugisha Imana ishobora guheramo umugisha ikabiguhereza utaraca bugufi ngo ushire umutima hamwe wihane uve mu bibi ukiranukira Imana none ibone kukugirira neza gukizwa ntago gukira ntibigombera kubura umurokore kuko n'abakizwa ntago ari abarokore cyo ni cyambere yego cya kabiri shaka kubwira abantu bose mubona bashubijwe nta nubwo ko bashubijwe nuko basenze burya aburi gusubizwa bugera iki Imana yamushubije aho ntari akabazo nyine abantu bose ibisubizo bafite ntago byavuye ku Mana yaboneka iyi si yagusubiza ntubimenye barasa ntubimenye ahubwo tuzabwirwa n'iki ko bashubijwe n'Imana cyangwa bashubijwe no mu bundi buryo yego kuko hari inzira ebyiri reka twere kwatinda cyane tujye kuri ubwo buryo bwa kabiri ivuga butumwa rya kabiri noneho iryo tubyita ntuze baritangwa ni license bayita license gospel cyo bitangwa ngo ntakijwe gusa n'ubuntu butangaje amazing kwihana akajya mu butangu n'ubuntu mwikorera ibyaha mwisubira aha ngaha byarabohotse nta kibazo kijyari niyo bita gutyo kandi yabayirimo nayo ifite imbaraga zayo muri iyi nzira nayo bayirimo iya gatatu niyo twita good news cyangwa good gospel nishingiye ku ijambo Yesu yavuze ngo mubanze mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka ibintu byose muzagira gute muzabyongereko kuko ubukristo mugaragara mu byinshi umuntu atunze yego wowe udukurikiye uri hehe muri iryo oya ndi kubaza umuntu udukurikiye ku ruhande rwawe umuntu udukurikiye we uyu munsi wowe uhagaze hehe binajyana cyangwa se binahura n'ibyo turimo turaganira ku rundi ruhande ndaza yenda sinshaka ko nza gutinda kuko twagufashe umwanya munini ariko ndashaka ko tugaruka kuri iki kintu nta mbabazi ubundi yenda akareka kamera kuri iki kintu kinakomeye cyane no kumeze kwibaza nyuma yuko abapasiteri benshi bagiye bahagarikwa bijyanye n'amashuri bati niba utarize ngo ugize kuri aya mashuri ntugomba kwitwa uyu nguyu ntugomba guhagararira abangaba hagendeyemo abantu benshi cyane baravuga ati ADEPR ibuza abanyamwuka ubundi ikintu cyo gusa nkaho imbere y'Imana twese turangana ube uri docteur PhD doctorate post n'ibindi byinshi cyane cyangwa se ube uri umuhinzi uhingira ibijumba by'ijana kugira ngo bashe kuramuka imbere y'Imana twese tubatungana ubundi ubu buryo yenda bwaje buno bwivuga butumwa baje kuvuga ati kugira ngo ube uhagarariye abagomba kuba uyu cyangwa se bariza amashuri kuri Kiliziya Gatolika babikize baravuga ati kugira ngo witwe padiri ugomba kuba waranyuze muri bino byiciro umuntu akababizi ariko ubu buryo yenda bwaje cyane usubira muri ADEPR hari andi matorero yagiye abishyira muri ADEPR niho byavuzwe cyane ko ADEPR ni itorero navuga ngo rifite amateka akomeye cyane muri Rwanda navuga ko ku ruhande rwawe ibi bintu bigira izihe ngaruka ku murimo w'Imana haba abawukora ndetse natwe abagenerwa bikorwa tuba dutegereje ijambo rituzwa ku bashumba cyangwa mu bandi bari hejuru cyane
urakoze cyane. ikibazo cya mbere gihe mpagaze yaba ari prosperity gospel, yaba ari license gospel, yaba ari good news, ngiye good gospel gihe cyo nzi cyo umurongo ADPR irimo niwo ndimo ni ukubwiriza abantu ubutumwa bwiza bwo guhinduka, tunemera ko umuntu abasha no gutera imbere agakira. Ko yaravuze ngo hahirwa abakene mu mitima, ntiyavuze ko abakene mu mifuka. Ibyo rero nanjye ndabyemera iterambere. Hanyuma byo guhagarikwa cyane cyane no kubaho bigira ingaruka zigera nko kuri 3. Icya mbere tubanza tukareba ibyiza byabyo ubundi. Ko niba ntakoze impinduka ntibagahagarikwa, hakenewe inzego runaka, baba bakeneye ba bantu bazajya muri administration de l'église, abantu bagiye kujya sembyite ngo kimwe kabyara abantu bagiye kujya mu buyobozi bw'itorero. Burya hari dukwiye gutandukanya n'abantu badukurikiye babyumve. Kuba waba uri pasteur, kuba waba uri umuvugabutumwa ntibigusaba ngo ujye muri administration y'urusengero. Sibyo? Rero abasigaye ni abakozi nk'abakozi bahembwa n'itorero, ariko n'abandi bakozi b'Imana bahembwa n'Imana kubera kuyikorera, icyo twita volontariat, kandi bayemewe. Bizagira ingaruka kuko of course iyo utakaje umushahara hari ibibazo bivuka. Iyo utakaje uburyo hari ubuzima utakaza, birumvikana. Ariko twagombye kureba ku nyungu zirambye. Burya iyo ushaka gutera imbere ntago wirebaho wenyine, ureba n'iby'umusaruro bizagira ku bandi. Kuba nta n'umurevolutionneri utungwa na revolution burya, ahubwo abantu babikoze bo bashobora no gusoza, ariko abakomoko bakazagira uwo mugisha. Aho rero nemera ko bishobora kugira ikibazo. Cyo ni cya mbere. Cyaka bigira ikibazo cya gatatu nako kandi nakivuze, bigira ikibazo ku muryango w'abana bari bakeneye asaleri, amadeni bari bafite, abana bajyaga barya kubera ko bahembwa ntibagihembwe, birumvikana. Icyo nacyo kikaba ikindi kibazo. Icyanyuma rero cyararundura kuba bageze mu myaka yo kutabasha gusaba akazi. Uyu munsi nabo bajya gukora ibizame n'abana, mwana afite diplome, degree yiwe, doctora, docteur, uzicana muri sale imyaka 55 se wenda kujya muri pansiyo biragoye. Ubwo wowe ngubu nubwo ukiri muto, wowe wafata umukameramani imyaka 50 wamushobora. Ntabwo mu mashyi no mu mudiho mujyana. Ntabwo mujyana. So igihugu kiri muri kursi rero, ngira ngo ikizabagora cyane ni ugutakaza imirimo kandi bageze mu myaka yo kujya muri pansiyo. Ushoboye kwiga, nta kindi uri bukore, nta n'ahandi uri bujye, nyine urabyumva nawe. Ariko yatumye yabahamagaye ikongera kanashima kuko ntacyo bakora Imana itacyemeye, bifite ukuntu izabatunga muri iyo situation. Ko Imana ikunda umuntu, nta Imana yaremye. Ni nako yavuze umukozi w'Imana Dawudi ngo ndashaje, ariko ndabona n'ubukene atari ko cyasubiza ibyo kurya. So nibwira ko igikwiye n'iki ni uko bakura intambara ku bantu, bakavuga ko iyo situation bakwinyemo kandi Imana ikabaherekezamo neza. Yego. Hari abantu babajije ibibazo nagiye nkurikira mu buryo butandukanye. Wowe harimo n'abandi wose ndaza kubavuga, ndavuga kuri turi kumwe. Nyuma yuko muhagaritse muri ADPR, muri abantu bava ngo mufite public nini, mufite abantu mwafashije benshi. Urumva mu myaka irenga 30 na umaze mu itorero rya ADPR hari abantu benshi cyane. Ufite bawe bandi twita abantu bawe, kimwe nuko hari abapasiteri bagiye bavamo akavuga ati Imana yambwiye ko ngomba kujya gushinga itorero, akibaza kubera iki Ntambabazi atashinga itorero nawe akaba afite itorero rye, aho kugira ngo yenda akomeze kuguma muri ADPR. Ni ukubera iki dashobora gushinga itorero ukavuga ati ADPR niyo kama, niho ngomba kuguma? Urakoze cyane ku kibazo kizumbajije, ndagusubiza rwose nemye. Ngiye mbona ntashinga itorero, nta gisubizo ngiye kuzana mu isi cyabuze. Kizi ahantu hose bahavuze ubutumwa, reka nkubaze muvandimwe wanjye, ndashinga itorero ngo nze gusubiza ikihe kibazo? Ni ukuvuga ngo umuntu ashinga itorero ko afite ikibazo agiye gusubiza. Ahantu hose hageze ubutumwa, ahantu hose bavuze ubutumwa. Ibyo rero bituma numva njye ntashobora gushinga itorero. By'abantu ndabafite pe benshi, ndabafite n'uburyo nabubona, ariko icyo ndeba, ese ko ngiye gusenya abakristo byo biraza kunyungura iki? Ese kuba batabarafashe ko babyiboneye bintere kujya kugumura n'abasigaye hasi kugiye ntabubatse? So ngiye byatumye numva amarangamutima yanjye, mu muco wanjye, mu buzima bwanjye, ntabwo igihe kiragera kandi nkumva nta nicyo mfite hafi, nta na plan y'ibyo bintu mfite, nta nubwo umutima wanjye numva bidashoboka. Simbizi niba nzaryama bikarota byaje, ariko iyo ntekereje ndareba ngo
ese ngiye kurishinga kuko hari ahandi hatageze ubutumwa cyangwa kuko nk'umunyamakuru utembera hari waba uzi ngo ndangire yenda hataragera ubutumwa bwiza mu Rwanda ngo ngeyo oya hose ndatekereza byaroroshye ngiye kuvuga iki sound ngo kandi byiza bihari njya ikintu nahisemo pa ntabyo narakora nako mu magambo make namba ari ibintu biri kure nta kibazo nje gusubiza cya kabiri ngiye kugumura abantu byo ahubwo numva ibyiza nafasha itorero kubaka mu rwego babonye ko nkwiye kujyamo sibyo yes aravuze ati no mugabo ufite za maîtrise hafi ebyiri amategeko theologie ibiki byose yenda urwego agezemo ntitwamushobora reka tumushyire hakwiye kubari naho bambonye kandi aho bambonye ntacyo harwaye ahubwo jya aho bashyize numva naho bakira imirimo y'Imana bityo bigatuma ahubwo nasanga abakristo nkabahumuriza umutima kandi n'abakozi bagenzi banjye nibahumure ibyo byose bizashira hasigara urukundo niko bari mu buryo bw'ubu wenda abantu yenda ku cyo wowe bivugaho birashoboka ko waba uri umushumba muri ADP cyangwa se muri itorero ryo runaka tutagarutseho Imana ikakubwira ngo vamo hano ujye gushinga itorero ryite ibyiza biri imbere n'urugero nanze urishinge yenda hano mu Kiyovu genda ukodeshe sare cyangwa utangize icyumba cy'amasengesho kuriya ibyo bintu bishobora kubaho ko Imana ishobora kunyuza muri ubwo buryo abenshi bayashinga bakubwira ko Imana yababwiye ngo rero umuntu ubwo Imana yaramubwiye mubwira ntiyahamagaye ngo numve televiziyo ubwo nyine ntakirenza byakira uko bivuze ko Imana yaramubwiye uko bisokoza uko byogoshe mugani ni ukuri kandi uko bitabundi nuko bifata uko urumva bwa ati Imana yambwiye ngo nishinga Imana ubwo yavuganye nawe courage muke courage Imana tukazareba ko muri kumwe nayo barabivuga n'ubwo ati nanjye Imana yambwiye undi yambwiye ntumubwira cyagiye atari ku buntu ubwo ngiye gushaka ati Imana yambwiye ko nzatwara uriya mukobwa niyo yakubwiye sawa ntabwo ndi bujye impaka yamubwiye mu kanya bashwara ese ibiti kwambwiye ko yakubwiye ngo byarese yakubwiye kubeshya se aho hose rero ngomba kuhamenya ahakoye ibintu byinshi cyane yenda tugana ku musozo ndashaka gufata akanya kugira ngo tugare kuri kino kintu ese hari icyo bimarira umurimo w'Imana mu gihugu cyacu cy'u Rwanda cyangwa se abanyarwanda muri rusange kumva ko tuvuge hano turi hano mu Kiyovu ugasanga harimo insengero nka 7 kandi abaturage bahatuye no kuvuga ngo yenda ntibajya no kuroba yenda mashaka gufa yarakaza gusengera hariya ubundi ubwishi bw'amatorero kanaka haje ibitangaza church haje church wati church runaka ugasanga mu murenge umwe harimo insengero zigeze nko muri 20 ubwinshi bw'insengero ubundi bimarira iki abantu ese ni izihe nyungu bigirira umurimo w'Imana muri rusange ese bifasha iki ubundi muri rusange politically imiyoborere mu baturage ubundi bibafasha iki iyo zabaye nyinshi gutyo kugira ngo twumve n'inyungu z'ibyo bintu ndabikunda kuba abantu bakabyibazaho cyane ati ibi bintu ubundi ni iki kuki mutari no base restaurant nyinshi muri quartier muri no ba restaurant nyinshi muri quartier muri no ba boutique nyinshi muri quartier muri no ba mavuriro menshi muri quartier nta kimwe ubundi kuba ari amatorero menshi ari ahantu ni facilities z'umuntu yego ushobora kunyumva buriya ndabyumva niba asengera kwa ntuzi yo ngiyo naho icyambere ni uburyo nk'uko ubuyobozi bwegera abaturage kwegera insengesho nyinshi umuntu agasengera aho yumvamo uburenganzira bw'atagiye gukoresha ngo muri amayesanze so numva nta kibazo gihari icyo byungura nuko bigabanya ya matransport abantu bakoraga umuntu wese akagenda akicara aho yumva afashijwe naho yaba ari umudiva akajyaho usengera muri church bitangaza usengera Yesu azaza ntanumva ko mutinuba amakabari ntimwinuba ama-restaurant ntimwinube ibintu bya muri quartier n'isengero n'uburenganzira so nubwo ngo habe facilities y'ingendo so mbona ntacyo bitwara harimo inyungu cyane cyo abantu batamara ya matike gusa iby'umwuka n'Imana ibizi nukuri twavuga byinshi ariko yenda mu gusoza hari byinshi cyane mukeneye kumva ngire ngo mshumba uyu ni umwanya mwiza yenda hari abantu benshi cyane bagukunda ngenda mbibona mu biganiro rutanga ngenda mbibona ahantu hatandukanye ugenda utambuka gutya kigaragara cyo nuko weze imbuto nziza hari ubutumwa uyu munsi ushaka kugerera abantu badukurikiye banagukunda yenda by'umwihariko cyangwa se harimo umuntu ashobora kuba yenda yakumva afasha umwe batereka ndebe by'umugabo avuga reka numva uyu munsi mutega amatwi numva ubundi bimeze bite so ni urugero rwiza cyane ubutumwa turi no kugana mu mpera z'umwaka n'iki kintu ubundi
wabwira abantu badukurikiye ku Impanuro TV n'abakunda TUT? Ndagushimiye uzongera ugaruka mu kiganiro, nishimiye kubazwa nawe. Amen. Ndishimiye kuba ndi ku Impanuro TV. Ni rya jambo twasomye mbere, kubw'icyubahiro umuntu ashyira imbere mugenzi we, ariko numara kumushyira imbere ntuzatangazwe n'ikibi umuntu azakora, uzatangazwe nuko yakoze icyiza mu gihe abandi bakora nabi. Icya kabiri, jya ugirira umuntu icyizere, ariko ntakegere hafi yawe mu buryo bw'imitekerereze. Wagombye kumushyira mu buryo ushyira muri distance, kabisobanura ubyumve. Ni byiza ko dukunda abantu tukababwira byose, ariko gira ukuntu reserve amabanga yawe, kuko abantu turahinduka itondo n'ikigoroba. Ikindi cyiza nasomye mu ijambo ry'Imana kikanezeza mu mutima wanjye, ni uko abantu bashyira imbere mu kubaha Imana mu mitima yabo. Ko buriya basinguye ikintu gikomeye. Ubona abantu benshi bafite za depression, ubona abantu barwaye, abantu bahanganye, nta kindi cyabibateye. Bo bakunze abantu babirunduriramo. Burya imbaraga ushyira mu gukunda umuntu ni nazo ziza iyo akwanze, igikomere imbaraga washyize mu kumukunda bingana n'igikomere uzagira kubera ko yakwanze. Ibyiza wigenda wese, gira reservation, isigire akantu gatuma utazakomereka, kuko uko wirundura ni nako nabari umuntu yirukanka cyane akagwa akomereka cyane, ariko yagenda gake ntashobora. Rero ni byiza ko twiga ibintu bikomeye. Muzungu yaciye umugani ngaho inzovu ebyiri zirwaniye ibyatsi, inzovu inzovu zirwaniye ibyatsi, aho ni inzovu zirwaniye mu byatsi bihaboneka. Aho nge ndivugira imvubu, imvubu ebyiri aho zirwaniye ni mu byondo, ibikeri birishyura. simba igikeri. Ni ukuvuga ngo muri ibi tugiye kwinjira muri 2022. Please wikwivanga mu bitakureba, rwana intambara ushoboye, rwana n'ubuzima bwawe, ujye kwivanga mu. Hari inzovu zihangana ibyatsi bikahahombera, imvubu zikarwana ibikeri bikishyura. Ibitakureba urebe hirya, urebe ubuzima bwawe, ubaka mugenzi we nawe uzaba wiyubatse. Nicyo nasorezaho. Imana iguhe umugisha. Murakoze cyane. Ya gusabira umugisha hano badukurikiye, sabira umugisha bakunda Impanuro TV, usabira umugisha bakunda TUT, usabira umugisha bakunda Pasi, abakunda Cedric, abakunda Bobo, abakunda Ntambabazi Jean Baptiste n'umuryango wawe. Ijambo ry'Imana kuri social media. Mana nyiricyoro turagushimye ko abanye natwe, tugushimiye ko Pasi yararaha ndetse Cedric na Bobo twe turanga dukora umurimo wawe. Nanjye bwanjye mwami, reka iri jambo rigira imbaraga. Iyi 2022 umuntu wese azarebe imureba kandi yubake mugenzi we, kuko niryo hame numva rikomeye yuko umuntu yubatse mugenzi we yubatse. Utanga umugisha kuri bose, utanga umugisha kuri iki kiganiro, kandi mwami Imana hazeho impinduka kubwa Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Ushobora byose abaho umugisha, kandi Imana ibigaragariza mu byo murakora byose ko mukunda Impanuro TV by'umwihariko mwana azukurikiye umunsi. Mwibuke mu subscribing kandi nimugene mudasuye TUT. Ngire ngo twayivuzeho cyane, ni byiza cyane ko dushyigikirana. Imana yumva, Imana yo gusenga, akomeza kubigaragariza kandi mugende mubibona muri byose. Turabakunda cyane. So Impanuro TV, ishakiro ry'amakuru yizewe.